amafaranga anakuguriye ifu y'igikoma kwa cyiza ntabwo wayishyuye ati fu narayishyuye umwana ariko abasubiza ashimiye ati orayishyuye ati narayishyuye atu aka kanya ngiye gukurumbukora mugiye kubakubita aya karumyeso ati inga nze tujye kumubaza ugasohoka mu nzu mu gikoni aho nari narimwicaye nshimiye nawe ubwo ni bwo ko se umwana witwa manzi andyo borushye ya karinesi amaze kuba umukubita yishimiye aragenda arasohoka agiye gufata manzi amwegura aho yikubise hasi amukubita umuhoro hano ku gikani ya karinesi bakunzi bacu bakunze iburubwa rwacu kuri Ganza ndetse no kuri tsinda twongeye kubasuhuza mwese dukomere cyane kandi twishimire uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi ariko nyine turavuga ko twifatikanyije cyane n'abanyarwanda bari mu kababaro nk'iyi minsi ndetse iminsi y'akababaro cyane iminsi mu rwanda rwose twumva impfu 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 impanuka mu myaka yashize twashenguwe n'urupfu rwabaye kuri nkwari john william aragenda biba byararangiye wenda aho bitandukanira ni uko kuri ntwari hari uko twamubonaga cyangwa se hari uburyo abantu benshi wenda bamumvaga ariko nanone abandi banyarwanda bababajwe cyane nanone mbere hari haba urupfu rwa buravani ubu hari urupfu rwa rwo bita pasiteritejene narwo rwababaje abantu abantu benshi baba babaye pasiteritejene buriya pasiteri tejeje nakunda kumukurikira cyane nakunda gukurikira utunozwe cyane ubutumwa bwe bwa hari ubutumwa ubona rwose ubona bugeza abantu ku musaraba bugeza abantu ku musaraba ku musaraba niho burya mu gi ku musaraba niho ubonera agakiza bwa hari ubutumwa kuko ari igihe rimwe nigeze kumva hano mu rwanda bari kuvuga bati hagomba gukora ubutumwa cyangwa se pastele, ngo, ngo barize ngo barize ndetse nakaminuza ariko burya ibutumwa bw'imana nao bugombera kuba imana niyo yigisha ibyiza ni iiaakwigishriza ibyo uzavuga kuko hari ikintu nabonye bita uh, metooo uburyo wo kuba wakwigisha ugacengeza umuntu ikintu kuko iyo urebye pasteri togene yakoraga uburyo yakoraga yakoraga nk'umubwiriza abutumwa yari nawe pasiteri ndetse akanaba akanaba n'umuntu uri gukorera bute ukorera leta ukorera abaturage muri rusange kubera ko yakoraga imirimo leta ubwayo yahagombye gukora ndetse leta yahagombye no kubimuhembera ahubwo sinzi niba kuri icyo gikorwa leta yajyaga igitekereza wenda ikaba yafasha nka pasiteri tojene mu bikorwa yakoraga nk'urugero nk'iyo kintu buriya ntabamushimiye cyane buriya ntarebye nkange ukunda kwitegereza ibiraha mu rwanda ndeba nka kino kintu cyo gukura abana b'inzererezi mu muhanda bariya bakunda kwita amayibo banavuga ko yanabayeyo aba yo mu gihe muri mirongo icyenda na kane nibwo yari arokotse urumva mbega kamemu yahise igihe yari aje asanga nta muryango afite ajya mu muhanda urumva ubuzima bwe bwabo bwo mu muhanda muri rusange ubwo ugasanga mbega yibona gutyo ubutumwa bwere iyo ubwumvise wumvaga ko ari ubutumwa ariko burya imana byanze bikunze ari ibintu biba kugira ngo izagire gutya uzagire icyo uzamarira abandi bantu cyangwa uzagire icyo bakorera iyi si rero burya njya nkunda kubwira abantu isi nta nyirayo isi nta nyirayo ntekereza ko rupfu rwatewe jene hari abantu benshi bahagombye kugarura ku musaraba rukongera bakabona yuko burya gukorera imana ari byo byambere kurusha ibintu byose ejo yari muzima none yapfuye ibyo ngibyo hari akanongaruka ho nari nshatse kuvuga pasiteri tewujene metodoroji yakoreshaga cyangwa se uburyo yakoreshaga akura abana mu muhanda akura abantu mu biyobyabwenge byababase nawe yabayemo nibwo leta yahagombye gushyiramo ingufu cyane nibyo nakunze kuvuga cyane ngiye nakunze kuvuga ni kuko abantu baragiwawa barajya muri nyungwe niba ari muri nyungwe niba ari hehe henshi bumva ngo hari ibigo ngororamuco iyo bavuye uburyo hari abagenda bakubwira bati ''tuvuye ariko turongera tubisubiyemo turagiyeho tuba'' ni ukuvuga ko hariya hantu hakeneye abantu biza mbega bafite uburyo bwo gutanga keya kuko hariya hantu haba hari uburyo abantu baba bafite uburyo bahungabanya mu buryo bukomeye bitewe n'impamvu zigiye zinyuranye ntabwo ari abantu bo kujyayo wenda mbega ngo kuko hari abangaga batita tuba turinzwe n'inzego z'umutekano cyangwa se iki ngiye mvuga ntihaba hakwiriye abantu bihaye imana hakwiriye abantu bafite mbega uburyo bwo guha keya abantu bababaye babaye inzahare nka kuriya maze banavayo bagashakirwa uburyo nabo bana kuko hari abahanga hari abatumirwa kubera kubura akazi kubera ibindi kubera kubura imiryango amakimbirane yo mu miryango n'ibindi n'ibindi n'uvu hariho sisiteme iriya yakoreshaga akagenda akabigisha akabaganiriza akaba mwabajyana iwe nabonaga ari no kubaka kugira ngo yagure umuryango we ndetse nanahaje no gukurikirana ikiganiro hari ikiganiro nakurikiranye cy'umuyutubera hano wanavuwe ati yari afite n'umushinga munini ndetse agiye no kubona na finansoma wumva ko ari umushinga uri gorobare munini wo kugira ngo akore kiriya gikorwa gukura abana mu muhanda none afite abantu bazamutera inkunga nigeze kubi bigeze kunca mu matwi hano ku muyutu kuko ngo yari yarabiganiriyeho n'umuntu cyane yuko urumva ko ibyo byose yari afite ashobora yahari wasanga yateganyaho kuzubaka ikigo cyangwa akakora ibice ku buryo abakura mu muhanda gusa ariko hano ibigo mbona bikunze gukorwa niba uwo mushinga wari waremewe kuko numvise hasa n'uvuga yuko yashaka kuzashaka uburyo awujyana muri arajibi RGB ikawemeza ndetse agakuramo n'abariya bakobwa bari kuzerera mu muhanda babyariye mu muhanda bose bose akabasha gukora icyo gikorwa hano iri kuzagishobora nka pasiteri yari kuzagishobora ubwo rero ndetse ubona ko ntekereza ko byari kuzaba byiza cyane kuko abo yajyaye ajya ni we wese ibyo waba yagiye agerageza aho ubona ko hari umusaruro byagiye bitanga cyane cyane ni ukuvuga ngo ngewe ukuntu mbibona umuntu wahuye n'ibibazo wabaye mu muhanda akeneye icyo bita umubyeyi wundi akeneye umubyeyi akeneye ikigo ni nk'ibigo by'imfubyi hano mu rwanda nta bigo by'imfubyi bikihaba ndumva baravuze batabana mujye mubajyana mu ngo aho kugira ngo habe ibigo by'imfubyi ariko buriya bariya abana baba bahetseho abakobwa birwa bazerera mu makanevu n'ubwo abagize bageze ariko abana baba bahetse ntacyo baba bazi cyane cyane ko tuba ari dutoya nta nyina umuhetse aba yarazezengeye burya muri rusange ari umubyeyi aba yarangiritse hari n'umwana we aba ari kwangizwa ni ubuvuga rero haba hakenewe abantu ko bita ku ibyo bintu ku buryo usanga ko nibyo bigo byagombye ko ndetse bagashyiramo n'abandi bantu babanya basenga n'abandi ni ukuvuga rero n'ubwo buzima ngewe ikintu uramukundiye cyane cyane aho ngaho ni uko hari aho kugira ngo kuko narebaga politiki ngewe yo kujyana abantu ukumva ngo abantu bamwiyemye bwenge ngo babajyanye kwa kabuga cyangwa se ariko wakabajyana iwe ukabona ni ibintu byo kuba hafi ya famiye kuba hafi ya famiye kuba hafi mbega akabafata nk'abana be n'ibiki ibyo ngibyo ni ibintu byiza neza no kubyandika nti ibikorwa yagiye akora ndetse n'uburyo yagendaga abaganiriza neza nk'umuntu wabanye nabo nabyo ukabona ni ibintu byiza ukabona ni ibintu rwose bibatira gusangira nabo kuganira nabo neza kubana nabo neza mbega ukavuga dore rwose pasiteri tewujene yageze ahangaha kuko ubabona hari anajyanaga na polisi kabona nabahamagara bose bakamwubaha bakamwumvira kiriya gikorwa ari kuzagikora urumva ko ari umushinga rwose kandi wari kuzajya ariko nta wamenya imana buryo ibyo yateganyirije n'ibyo mbaba babwira ngo imirimo y'ano ku isi irakorwa yarangira umuntu ahubwo ikintu kibabaza buriya abantu nubwo babaye bati nzaho ukirigendeye ariko imana ishimirwa kuko agiye hari ibyo yakoze hari n'ibyo yasize ko uyu we nibura ntawusigaye mu buzahare ariko ikintu kibabaje wenda n'abasigaye ndetse ni n'abasigaye mu byaha ni n'abasigaye mu byaha mu byaha bikomeye cyane ndakurahiye bagiye barimo benshi cyane tugenda tubumva hari nabi hari abicana hari hari abagambana hari abahemukira abandi mu buryo cyangwa se ubundi imfu zigiye imyega ni ibintu byinshi cyane ni byinshi abantu rero bagombye kurebera kuri ibi ku bintu bigiye binyuranye iyo uko burya imana ariyo murenzi wa byose kandi iyo ugena byose abantu bagaca bugufi bagatuza tugaturana tukamererwa neza mu iyi si imana yaduhaye igihe cyagira imana ikagivuga iti igihe cyawe kirageze nyine nuko rero abanyarwanda abanyarwandakazi bakunze bacu ndumva ari icyo kintu gusa ngewe rwose mbabwizukuri ukurikije abigisha butumwa n'abandi ubona ko nibura ari wowe wavuga ngo yegeye yegera abaturage akegera abaturage mu buzahare no mu bibazo byabo nibyo najya nkunda kubwira rero ntibapasiteri bande bose mwegera abaturage biriya rero yasitirategiye gukoresha nka kuriya ati dore ibi niba ukagenda ukegera abaturage ukerekana abantu bababaye n'iki nibyo buriya abantu bose bagombye gukoresha kuko njya nkunda kubwira madini madini kubera icyo abakirisitu banyu nibo bari kuzahara nibo bari kubabara mugende mubwire leta mukore ibingibi wenda ntiyari kuyibwira diregite ariko ayibwira ati dore ibi n'ibi ni ibibazo ariko iyo umuturage yifata inisiyative akikorera ibi n'ibi gutya na gutya burya hari icyo aba ari kwerekana gikomeye cyagombye kuba kiri gukorwa ariko kitakozwe ahubwo ni uko umuntu agira sitarategi wenda avuga ati n'imvuga ntibingibi nta kigenda iki byagombye gukora gutya bishobora kuba ibindi ariko akavuga ati ntibyarananiranye reka ngende ngerageze icyo nshoboye abe nshoboye mbashyiri wanjye uko nguko amadini yose yakagombye gukora gutyo abakize bose bagombye gukora gutyo ntahagombye kuba ari mu bibazo mu gihe isi ifite byinshi hari abarya bakamera n'abandi bakagira gute nuko rero hano mu rwanda hagiye harimo ibibazo cyane ibibazo byagiye bikururuka n'ibibazo hano hari ahantu na bonyine nanone wenda icyo kibazo kuri iki cya pasiteri tugisoreza aho ngaho tukirangize ariko navuga ntinyagasane mufashe mwakire imana imuhe iri kuko ridashira hari abantu benshi bakize ito mihigo baragiye bari bagiye ubona aricyo bagiye bakorera abaturage bande bose twagiye tuvuga baragiye ni uvuga ngo rero imana burya imana ukora ukwayo ifite ibyo yateganyirije umwana w'umuntu ok reka aho dushyiraho akadomo abagiye bose imana ibibuke kandi tujye tubasabira isengesho uri muri purikaturimana imugeze aho igomba kumugeza hano rero ndabonye na none inkuru ziri kugenda zicicikana ahangaha mu buryo bunyuranye abanyarwanda tugeze ahabi tugeze mu kaga rwose kubona aho umubyeyi afata umwana we akamutemagura bapfuye amafaranga magana atanu magana atanu ugira ngo mwabanje kukumva ako kantu nabashije gushyiraho gatoya ko uwo mubyeyi rwose wagiye agafata umwana we bikunze kuba biri ahangaha hari aho uzagenda ukumva kenshi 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 igenda niba kuvuga ni uru rwanda dufite ikibazo twagombye kwicara tugasengera tugasengera abantu bose bari bagafata igihe buriya babitojwe cyangwa se babikanguriwe bakabikangurirwa bati banyarwanda none ntabwo ari umunsi wo gukora na leta ubwayo igatanga igatanga konji ndetse bakavuga bati n'abajya mu mirimo uyu munsi ari n'imijyegugu mu murimo mugende mwicere mu ngo zanyu mutakambira imana rwose bikaba umurongo ngenderwa w'uwo munsi nibura mufate umunsi uti kubera iki kubera ko uru rwanda ukuntu ibintu bimeze ni ibintu biteye agahinda kwicana gutemana kandi ugasanga abantu bari gupfa ubusa si ubusa wenda kuko biba byababaje n’iki ugasanga umuntu yishe umwana we kubera ko ngo ngo bapfuye ikiro cy'ifu ngo bapfuye ifu bapfuye ibyo kurya bapfuye ibindi uru rwanda nyakunda kuvuga nti wagira ngo ururimo rutabyemo mo umuzima wasamye ushaka amaraso y'abanyarwanda bigahera mu miryango bikajyayo ukabyumva hehe ukabyumva umuntu bamutegeye mu nzira baramunogonoye bigenze gute nyagasani ni imana ibi ngibi iyo rero iyo ndi kuvuga ibi ngibi burya nyakunda kubabwira ni kuko nkora garafike y'igihe ukurikije igihe cyangwa se ugendeye ku gihe umuntu yabayeho n'igihe agize ukavuga uti uko ibihe bigenda biza aho kugira ngo ibihe bibe byiza ahubwo ibihe biragenda biba bibi biba bibi ibyo bintu rero muri rusange biba bibi byagakwiriye kugira gute twagakwiriye gusaba imana tukayibwira tuti nyagasane rwose uturengere kugira ngo ibihe turimo ngo ubisakazemo amahoro isakazwe amahoro maze impuhwe zawe ziturengere twagombye kubisaba rero umugabo rero ngo aravuga gutemesha umuhoro umwana we bapfa ifu y'igikoma ifu y'igikoma nkaho mumbwira mumbwira aho abanyarwanda tugeze kubera iki bapfa inzara bapfa ifu y'igikoma kubera iki kubera inzara wenda avuga ati kano gafuka igikoma wasanga kari kuzamara iminsi iyi n'iyi n'iyi none umwana bigenze gutya amaherezo y'ibingibi biragenda biti amaherezo y'ibingibi bizagenda gute sibyo hano rero hari andi makuru agenda avuga yuko abanyeshuri mu ngeri zinyuranye batewe ngo n'impungenge n'uburyo ibikoresho by'ikoranabuhanga nka mudasobwa na telefoni bikomeje kwigarurirwa kwigarurira abana bato bakagaragaza ko batagize igikorwa bizagira imbata bamwe bidasize no kubatera ibibazo byo mu mutwe hano ndabona riti iva niri kwandika inkuru ariko wenda tuzabigarukaho tuzagire tuzarebe uko ibintu bimeze nkabona rero n'indi nkuru iri kuvuga ku bagore ba hano muri za muhanga bamwe mu bagore bo mu karere ngo barasabwa ko babangamiwe n'icyemezo bafatiwe n'umurenge wa kibango kibabuza kunywera mu tubari nyuma ya saa moya za nijoro umurenge wafashe ngo icyemezo uge abagore batagomba kunywera mutareko kera ntibyabaga ahubwo banavuga saa kumi n'ebyiri nta mugore ugomba kugenda saa kumi n'ebyiri iri joro ku mu rwego mu kugerega burya nanone no burya umuco tutanawureba ngo tuwirengagiza umudamu igitsina gore yego urwo ruba ari urw'umugore n'umugabo ariko umudamu umenye ko umudamu arabyara burya n'uburere uburere umwana akenshi akura uburere ku babyeyi eseho wajya utaha wasinze wigaragura kandi warabyaye abana bawe urumva bazamera bati Burya umudamu iyo yagize avuga ati atashye yerekana wenda umugabo yaza yasinze umudamu akamukoma burya iyo amukomakomeye ati rwose mugabo ni iki ariko mudatashye mwese muhira imanga wenda abana bashobora kureba bati papa yarananiranye aza yasinze buri gihe ariko mu maritora bigatuma ntumvuta zabo uri kure abana babadamu rwose namwe mu byumve nko kumva ko ari ukubahangayikisha k'uyu murenge angahe umurenge rwose ntabwo navuga ko wakoze wakoze ikintu kibi ku buryo ni nta gusamuye moya se ubwonko abana bazajya kwiga byazagenda biteze bazabaho bateze wamenya uko bimeze gute si tuvuze ngo n'abagabo barare mu kabari baba bagomba gufatanya kugira ngo barebe neza bakontororebe mu rugo neza ariko hari imirimo umudamu agombye kumenya cyane cyane ku byerekeranye no kurera kuko umwana w'umubyeyi w'umudamu umubyeyi w'umudamu niwe murezi cyane ukomeye ukomeye cyane utanga uburere nyabwo ku mwana cyane cyane abana b'abakobwa umwana w'umukobwa uzarebera kuri nyine ukuntu aza yigaragura ijipo yazizamuye saa mbiri z'ijoro saa tatu saa yine sintekereza ko ibintu byazaba bimeze neza mu bihe bizaza n'umva rero bakunzi bacu bakunze urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuritsinda kuriganza shekina ahangaha ntabwo nari kubura kuvuga ko utu tuntu tw'ayo makuru ari gucaracara hano biri kugenda bivugwa bene hano kuri iyi mihanda mugani havuga yuko yamipasiteri yapfuye ari kuva uganda kwicwa ngo n'imodoka itwara abagenzi ava ngo nabonye dayari muhantita hari ibintu sinz'abana bibonye bita itavangwa niba yaririmo abagenzi cumi na barindwi ni kibisi bisi kiniriya ibisi bijya i uganda biba ari binini cyane ahubwo bari bakeya niba abagenzi bari banabuze cumi na barindwi ntekereza ko buriya bahagombye kuba ari benshi cyane cyuzuye kiriya kibisi kiba gifite abagenzi benshi iyi minsi ishobora kuba nta bagenzi benshi bahari cumi na barindwi kiba cyahombye ntekereza ko sinzi imperuka ubungubu ko kugendera uganda bimeze tuvuge byaragezeho ku bihumbi icumi cyangwa se imbiza ariko sinzi ukuntu imibare yabo ingana ariko niba babona babari bake yakurikije ariko bihora ndegeze kuvuga ntari ko bihora niba bagenzi bahora gutya bazishyira mu muhanda ni kigali no mu rwanda zikajya zitwara abagenzi bo mu rwanda kugira ngo bagenzi bajye birwa ku muhanda nuko rero ariko reka ibingibi two kugira niba ari iyo mu rwanda niba ari muri buganda simbiza ariko ibaye ari iyo mu rwanda ndabona bitaba ari sawa sawa kubera niba uriya mubare mbona waba ari atari umubare uhagije aba ari umubare mukeya ugereranyije mbona yakorera aho ngaho ni simbiza ariko wenda byaterwa nuko rero imana ikomeze ibane n'abanyarwanda ikomeze ifashe imiryango yari kugenda yabura aba uniki kandi nongera gusaba abanyarwanda gusa ibyo tubona mu iy'isi ibyo tugenda tubona umunsi ku munsi mbona abanyarwanda bakagombye guharanira kubana neza mu mahoro kubana neza kunganirana gufashanya gufatana mu mugongo no kutishimira akababaro kundi ahubwo twese tukabaho twishimiye ubu twishimiye yuko undi yishimye niba ubona mugenzi wawe yishimye nawe ukishima ntabababara mukababarana niyo kizafasha abanyarwanda kandi hakaba hari ibintu byo kubabarirana no koroherana nabyo biri mu bintu bizarengera abanyarwanda gihe abanyarwanda babona barangwa no kwikunda ariko baranikundana iki ahubwo twagombye kugera ikirenge mucyo duhora tuvuga tutiyezo abanyarwanda mu ngo mubane neza musangire ubusa baravuga ngo basangiye ubusa bitana ibisambu muba kwitana ibisambu ubusa mu busangira yo kugira ngo tubonere twumva twaratewe nta tumuterwa mukitera twatewe n'inzara twatewe n'ibyorezo twatewe n'ibiki niyo amahugurwa umuhugure kuryana none se urabona ahantu batazamarana dukwiriye gupfukama tugasenga tugasanga imbere kare aho ngaho ku musozo mbashimire jya mbabwira ndabakunda kandi nishimira uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu hari igihe umuntu yumva ibihe akumva hari ikintu yavuga ariko mukomeze mu bari natwe kandi dukomeze dusahidirane muri byose dufashanya twibuka abababaye burya umuntu yibukirwa ku bikorwa twibuke abari mu nzu z'imbohe twibuke abari mu bitaro n'abatishoboye n'abandi icyo ushoborwa kugerageza gufasha mugenzi wawe ugikora mu gihe cyose ukiri ku isi nimwe za rwa sirivali wa perezida pese imbera kuri kigali mu rwanda kigali ni akaruka